ya kuvuga ngo mugende no muri babandi batari bene wanyu babandi batabazi mu bagere mwo mugende kunagarutse inyuma uza gusanga ko twebwe abandi batarabisiraheli twara abanyamahanga niko bibiliya dufata ntekereza ko Yesu avuga rira jambo ari cyo ashaka kuvuga hanyuma rero aza kuduhisi isi yayihaye abantu kandi bibiliya avuga ngo isi nayo ni intebe y'ibirenge bye no kuvuga ihakorera ibyo ishaka kandi inyuriye mu bantu turashimira Imana rero ko yizeye abantu ikaduha ubwo buryo bwo gukora dukoze umurimo dukunda kuvuga ngo ni umurimo w'Imana ariko burya ni umurimo wacu kuko inyungu ni izacu tubikora mu buryo bwayo mu kuyubaha no mu gukora uko ushaka ariko inyungu nitwe tuzibona rero twabaye nk'abagiye kuko Pawulo yabanje nk'ugira ukuntu atera naho amagambo atari mabi kuko urumva yarabaye nka wa muhanuzi wa umugani wa Yesu hanyuma biba ngombwa ko anyarwa yagiye niho mpamvu wumvise yagiye atora ya matorero y'i Korinto Efeso burya byamuteye yuko yagiye kandi n'umwe mu bagabo Imana akoresheje mu kwandika ibintu bikomeye nyuma ya Yesu mu isezerano rishya nkunda Pawulo ni umugabo wavuze Yesu neza batarigeze abana cyane gusa yamusanze rimwe amubaza impamvu amurenganya undi arabitaba aravuga uti umugabo afite imbaraga zidasanzwe turinde ngo nkubahe aramwibwira ko uwo munsi aramukurikira natwe rero twagize umugisha wo kumera nk'abanyarutse gato ariko intego ni imwe ubutumwa ntibwahindutse nicyo kuvuga nticyahindutse amahirwe ayo ariyo yose dukoramo n'uburyo ubwo aribwo bwose tubonamo turakorera Imana tutitaye ku biriho tutitaye ku byaza nk'intambara tutitaye kuri bya bindi byose dukomeza gukurikira Imana rero ayo mahirwe twe tuyabara ni nk'aho Imana yakubwira uti Dr. Silas uyu mwanya wakoreraga umurimo hano muri Amerika hanyuma ya muri Kongo cyangwa njya muri Somalia hari abari gupfa bazira bapfa batamenye Yesu jyayo rero ni amahirwe burya Imana ibiguhaye ni uko kwizera ibikwizeye ikamutuma gukiza ubugingo bwa benshi rero nicyo turi ku murimo niyo mpamvu ubona tubyibushye tumeze neza Yesu yadutumye ku murimo we amara aratugirira neza rwose Imana ishimwe cyane bro abakurikiye Kwizera Yesu TV murabyumvise ko adrese ya Claude adrese ya Gikundiro Kwizera Yesu TV mujye mubashakira hano kuri Kwizera Yesu TV hari mushyire comments hariya hasi mwandike ibyo mushaka kubabwira nta kibazo hanyuma nimero za telefone zabo sinagombwa cyane kuzitanga ahubwo hariho iya Kwizera Yesu TV hariya hasi niyo mushobora gukoresha yenda mukambaza telefone zabo nkaba ntazibaha ushobora no kujya afite Facebook ariko afite na Facebook itwara hema Gikundiro ya akeneza ko na Instagram hari henshi babona nta ndirimbo baduha nk'imwe cyangwa ebyiri by'ukuri uko muri kumbona muri kumva ndi no kuvuga mvuye mu mvuga utunga ryanjye risa n'ibyarushye ariko uturinda buri munsi ibitero bya satani uri umurengezi wacu uri igihome cyacu turaryama twiziguye kukutubera amaso uri mu ruhande rwacu ntituzatinya namba uturinda buri munsi ibitero bya satani uri umurengezi wacu uri igihome cyacu turaryama twiziguye kukutubera amaso uri mu ruhande rwacu ntituzatinya namba amen umuntu yakomeza akakumva ariko iminota baduhaye cyangwa dufite iri hafi kurangira ariko dukunda indirimbo zawe umutware wawe agomba kuba anagufasha mu muhamagaro wawe watubwira gufasha iki mu muhamagaro wawe mu ndirimbo zawe akora iki
murakoze muje kibazo cyiza cyane ikintu cya mbere amfasha kurera iyi mpano amfasha kurera iyi mpano indimo iremereye ntapfa kuvuga ngo nashobora njyenyine imana yamumpaye nk'umuntu ufasha kuyirera icyo cya mbere ikindi cya kabiri ni umunyamasengesho mwiza cyane aransengera akanamfasha arananyigisha abantu bakwibaza ngo kwigisha iki ntabwo ari umuririmbyi cyane ariko ni umuntu ukunda gusoma cyane rero kandi nanjye nkaba umwanditsi bivuze ngo iyo ndi kwiyumva ikintu cyangwa se nanditse indirimbo ubu noneho arashobora kumbwira ati hano iri jambo iki kinyarwanda kirakennye cyangwa iri jambo rimeze gutya kubera ko we hari ibyo andusha akamfasha bikagenda neza ikindi kandi ni umuntu utajya ucika intege ntabwo ajya acika intege ni umuntu uhora abona ko ibintu byose bishoboka ibintu byose abona ko bishoboka ikindi azi gushyira ibintu byose ku murongo njyewe umuntu ashobora kumubwira ati gikundiro turagutumiye muri siteti runaka iyi tariki by'ukuri ari njya bibwiye ubwo umuntu azantegereza mbure ari njye yihamagariye akampa itariki akampa ukwezi akambwira umunsi ubwo rwose biba birangiranye n'izo saha tuba igiterane kiba kirangiranye n'iyo saha abimbwiriye ariko iyo abimbwiye cyangwa nkabimenyesha umutware akabyandika cyangwa se akaba ari we uhamagara akabimubwira we ni umuntu uzi kuzirikana arakwitura arakubwira ati atangira kunyibutsa dusigaranye nk'ukwezi turi kuko dufite igiterane ahangaha n'aha ati akananyibutsa gukora amapuragitisi urabona ko n'ahangaha ntabwo ubona amakorari ko akundi twabaga mu makorari ababifite mujye mubihereza agaciro kanini cyane ntabwo twebwe tugira amahirwe yo kubona ibyo ngibyo ariko arankangura akambwira ati akazana umuntu yishyura amafaranga akaza akancurangira ibintu byose akabikora kugira ngo nongere ngaruke muri ya mundi yo kongera kuririmba hanyuma tuzajye kwamamaza ubwami bw'imana nsa n'umeze nk'uwiteguye neza rero urumva ko imana yazanye umuntu uremereye nari nkeneye mu buzima bwanjye kandi imana umuhereze umugisha mwiza amena ni umugabo wawe gusa ntiyaba ari nka manaja wawe usigaye yabereye manaja yabaye manaja tutarabana mbese kumanajinga mu bintu byose yes ni manaja mwiza cyane imana ishimwe cyane ni ukuri turabishimiye hanyuma abakurikiye kuri zeru tivi mu by'ukuri guhera uyu munsi aderese yaba abakozi b'imana ni hano kuri zeru tivi uzashaka gikundiro ni ahangaha uzashaka korode ni ahangaha ahasigaye muze kureba telefone zanjye zacu hasi na imeri hanyuma ibibazo mushaka kubaza byose mushaka kubaza abakozi b'imana mu binyuze aho ngaho hanyuma babasubize imana ibahe imigisha turabashimiye kandi bidatinze muzongera ngo babone n'ubundi imbere ya kamera za kwizeza tv imana ibahe imigisha murakoze mu izina rya yesu ndabashimiye kandi imana ibahe imigisha mwiza no kwibuka mugahesha umugisha bari abantu amena mufite amavuta ya gishumba kuko aha ariho hose twagera dushimira imana ko yabaduhaye kuba abantu tureranywa uburyo uraruma n'umuntu iyo mwigiye hamwe mukabana mukarya bimwe mugasangira bimwe ukamuvanamo ikintu cyiza burya ni uwo gusabirwa umugisha hari igihe ubwo buzima mwaba mwarabananyemo n'abo bantu aribwo butuma busohoka aho ugeze bikakubera umugisha kubera ko hari abantu mwabanye bakakubera abo umugisha njyewe hari aho nagiye mba hatandukanye henshi hari abandeze mu buryo bw'umubiri hari abandeze mu buryo bw'umwuka hari abo nabanye nabo nkaririmbana nabo ngasengana nabo hari abo yabanye nabo biranagoye kubabara umubare kuko ni benshi batandukanye ubwo rero ni byiza kubasabira umugisha basabira umugisha kandi mu gitondo turi ahantu umuntu yamubwiye ngo turire imbere ya ndirimba yawe numva avuze indirimbo ngo ikidendezi ndamubwira
tiririmbe kandi ugomba kwiririmba niko ari ko aramubwira tamubwira tiririmba kubera kurumva cyo gihe cyose gishize aririmba ariko wumva ntari marayibuka ndamwicaza ndamubwira rero no kugisubiramo nazo ukaziririmba babavandimwe twari dufite icyo gihe mu Rwanda Imana sigaye bakoresha umurimo zigera hirya no hino zirimo gukora umurimo w'Imana rero ni byiza ko nawe uhageze uri ambassador nyuza bigikoresha zinyuzemo rwose uziririmba cyane ko nazo ni nziza mu kuziririmba no enda ubutaha tuzababwira izo arizo tubabwire nuko zigize enda abantu bajye bazikurikira banamusabira umugisha basabire n'umugisha w'Imana yakoresha kugira ngo izo ndirimbo zijye hanze mba ari byiza ko wabasenga reka dusenge dusabe umugisha w'Imana umugisha w'abantu bazeho kandi bakoze b'Imana nawe mwese abadukurikiye Imana ibahe imigisha mwami Yesu turi imbere y'ubwiza bwawe tugushimira umwanya mwiza uduhaye kugira ngo abakozi bawe babashe kuvuga ibibarimo bavuga impano babashyizemo kugira ngo abasanga babazi bongere gufashwa no guhembuka no kumva ko umurimo ukomeje mwami Yesu tugushimiye aya mahirwe uduhaye kugira ngo isi yose abazakurikira kuri Yesu TV bongere babone abakozi bawe bibuke umurimo bakoze kandi bamenye yuko umurimo ukomeje sabye imigisha kuri buri wese udukurikiye sabye imigisha ku bakozi bawe Yesu imigisha ituzeho twese kandi umurimo wawe ukomeze utere imbere icyubahiro cyose kibi cyawe Yesu mu izina rya Yesu amen amen amen, amen.